buraye gatatu gatatu tariki harabandi musangiye icyo kibazo barahari benshi ubu bose se barasonje ubu mwese murasonje abana murasonje yego abantu munani bahaye ikiro kimwe urabona twebwe inzara iratwisha baduhaye ikiro cyangwa turabona mumeze neza ariko uko ubibona wewe uratubona kubera imana tumeze neza tanga bakumva ko abanyamakuru bahageze kandi ngiye mu gihe numva ko ari igikorwa cyiza bari gukora bakabihisha none nimba umuntu ari gukora igikorwa cy'ubutabazi cyo kugira ngo agaburire abaturage abafashe mu minsi mibi barimo abanyamakuru bahagera bakabihisha babihishiye iki ahubwo bagakwiye gukomeza icyo gikorwa abantu bakajyana babicya bakabona ko bari gutanga bicya babonye noneho kugira ngo nubwo buyobozi nabwo bubone ko abaturage bababaye n'undi ufite umutima ukunda wo gutanga nawe agoboke abaturage bari mu kaga ariko noneho babifashe bahisha igikorwa nk'icyo ngiye babihishe hehe none se ubu ngubu usanze bari gutanga hari ibyo ubonye nabo babihaye ni kiro kimwe cy'ibishyimbo n'ibiro bibiri bya kawunga mu bana barindwi bamwe bafite n'abana barindwi njye mfite bane ubusanzwe subaye hute ubusanzwe njyewe nagendaga nkajya gushakisha nyine mu buraka bwo gufura kandi ubu nta muntu wakwinjirira mu rugo ni ikibazo none kuba bakugobotse bakaba bagiye kugura icyo kiro kimwe ntabwo kiri bugusunike umva kiransunika ariko ni ukuvuga ngo ejo nk'ubu ngubu ninjoro navuga ko nta kintu nabonye ubu niba ndi bugende nkagira umubiri kuziga rwose ejo umaze igihe kingana iki muri iyi minsi ingana n'icyumweru guverinoma ifashe icyemezo cyo kugumisha abaturage mu ngo kugira ngo birinde icyorezo uburayi kangahe uburayi gatatu gatatu tariki harabandi musangiye icyo kibazo barahari benshi mwese mumaze igihe mutarya cyane rwose umaze igihe kingana icyo utabeshya iminsi itatu itatu utarya wowe mama kawunga yakugeze hose yangezeho ibiro bibiri byonyine mu bana bawe njyewe mfite ikibazo cy'uko navuye kwa muganga namara kugera kwa muganga bakansubiza mu rugo nkaba narabuze ukuntu ngerayo nkaba ncumbitse umuturanyi niwe umpa icyo kurya nubwo bampaye ikiro ibiro bibiri bya kawunga n'ikiro cy'ibishyimbo kandi nta makara mfite simbara no kujya gutashya nta kintu mfite ndakomerewe ndumiwe gusa ariko umuyobozi wo ku kagari yaguhaye icyo ugomba gukora yambwiye yuko ngomba kugenda nkandikisha urupapuro ku mudugudu bakamfasha nkazagera kwa muganga ariko ngewe umukuru w'umudugudu nizeye neza yuko ari bumfashe hazigera kwa muganga nta kindi kibazo hanyuma mwe umaze igihe kingana iki yamaze iminsi itatu narya ejo umuturanyi niwe wangobotse amagana atanu ngura ikiro cy'ibirayi nshana kumwe none uno munsi bampaye ikiro cya gahunga bama n'ikiro cy'ibishyimbo nta makara mfite nta n'ikindi kintu mfite nabasha kwibeshesha aho mfite abana barindwi ufite abana barindwi none ko muri hano ukumungana gutya niko mutuye hano musanzwe muba mumeze twese dutuye ahangaha nta kintu dufite ko mumeze nk'aho mwebwe iki cyorezo ntacyo kibabwiye kubera inzara twarapfuye twanze kuba inzara ibariye ntabwo bivuze ngo icyorezo ntacyo kivuze umveho n'icyorezo nta nzara irenze nta cyorezo kirenze inzara reba ukuntu umeze ngiye gupfa ngo kuki mudahana mu metero ngo tubone mu metero twabonye abadufasha ntawe dufite none ko babahaye ibyo guteka se ikindi mushaka ni amavuta dufite nicyo cyagombwa nicyo kibi tumenye niba ibi bintu ari ibya leta abandi babahaye ifu y'igikoma abandi babahaye isabune yo gufura none twebwe nta sabune yo gufura twabonye bababwiye ko ari ibiki ubundi bababwiye ko ibi byavuye hehe batubwiye ko abayobozi ibya leta byatanzwe twebwe ntibyatugeraho kandi leta twumvise kuri radiyo ko batanze
batanze umuceri bagatanga kahunga bagatanga ibishyimbo bagatanga n'ibikoresho by'isuku none twebwe nabyo twabonye nkanjye ubwanjye nacuruzaga gataro mu muhanda nkagenda nihishahisha ariko nkacyura igihumbi cyo kurya ariko none ubu ngubu nzamesa biturutse kuki ko ntashobora kugenda ubu ngubu umugabo wanjye ari umuyede none abayede ntibagikora ubu nzabigenza gute none ko bavuze ko bababwiye yuko hari ibyo babahaye ngira ngo mwabibone kuki mutekereza ko iby'umudugudu umwe wabonye n'undi ariwo bizabona ikibazo babiduhaye ariko nta gasabune batwaye batubwiye ko ari ibyo abaturage bitanze ariko twabisinyiye batubwiye ngo turagomba gusinya kandi ibyo leta yatanze barasinya abandi aho urupapuro barujyanye niho natwe ubu ngubu ibyo twasinyiye bagiye kurujyana nta cyizere twasinyiye icyo kiro cy'ibishyimbo ntabwo byanditseho ngo ufashe ikiro cy'ibishyimbo ntabwo byanditseho ngo ufashe ikiro cy'akawunga ni leta igitanze cyangwa nabayo n'abakire babyitanze wasinyiye ibyo ubonye gusa twebwe ntibanabyanditseho ntabwo babyanditseho ngo dusinyiye icyo dufashe gutya wari witeguranye amakara yo kubiteka se nta makara mfite ngewe none ubu ugiye gukora iki ko ngewe ubu ngiye sinzi ukuntu mbigenza niba ndasenye inkwi sinzi uko mbigenza batubwiye ko nta muntu uri busohoke mu nzu n'ubu nsohotse ariko numvise abanyamakuru baje turasohoka tuzikure hehe ubusanzwe hano se ko tubona musa nk'abibera hanze ubu ni bwo usohotse cyangwa musanzwe mwibera ngewe najyaga asohoka ngiye gucuruza agataro ubu nari ndi mu rugo ubu muri iyi saha ubu nsohotse ariko numvise abanyamakuru baje najyaga numva abandi bavugira ku makuru nanjye nkumva ndashaka kuhavugira none si ikintu wumva wifuza ni ikintu nifuza ngewe ni uko wenda natwe ibyo bya leta byatugeraho tukabona ifu y'igikoma tukabona agasabune tukabona agasabune icyo turi gushaka hanyuma aba bantu bose bari hano batuye hano cyangwa batuye hano batuye hano batuye hano ubu bose se barasonje ubu mwese murasonje abana murasonje kuki mutari kujya guteka iriya kawunga babahaye none kuki mutari kujya gutasha nk'abandi mvugiraho abantu umunani bahaye ikiro kimwe ibyo barya bagahabwa basaranganya ibyabonetse bagiye gufunga ubu bazarya icyo kiro kimwe cyonyine ubu ntabwo bazitwa n'inzara mwebwe nimubanze mu mwari mwagafunga mwebwe ntabwo mwari mwaguma mu rugo twebwe bagira yuko nta biryo dufite maze niyo mama wawe yari afite 300 akajya kugura ubugari noneho namwe mukaduha ikiro kimwe none barangiza bakavuga ati ngo nibakinge ubwo urukumva icyo kiro kimwe cyatumarira none mugiye gukora iki ubungubu ubungubu tugiye gukora iki urabona twebwe inzara iratwishe baduhaye icyiro cyabo turabona mumeze neza ariko uko ubibona wewe uratubona kubera imana tumeze neza ariko inzara itwiciye mo imbere ariko ntabwo mubibona ahubwo rero wigeze uburara ngewe kuburara no kubwirwa ngenda bwije kangahe inshuro zitabarika ahubwo ndabona mujya kutwicisha inzara ubu waraye utariye ngewe mbikubwiye ntiwabyemera ahubwo nyagasani niyibizi ahubwo mwebwe ni mugiye vuba vuba muzane ibiryo turye kuko turashoboye none turi kubabaza kuki hano mutari gushyiramo intera ngo muyubahirize ya metero kuki tubona muri mu kavuyo uzi impamvu kubera icyiro cy'agahunga mwaduhaye n'icyiro cy'ibishyimbo ubwo rero bateje akavuyo kuko nabo twese bavuze nitugende duhurire iyo none niyo mpamvu bose baje kuko buri muntu wese yahoraga ari mu nzu ye ari bizinesi afite ibi niba hari amafilimi bakirebera nyuma yo kubona nyine ikiciro kimwe babahaye kuki mutari kugenda ngo mwicare mu nzu mugiteke mu nzara iratwishe nyine twabuze n'amakara n'inkwi na zo zahabwa twazaniye abandi hari abo babahaye ni ku gikoma duteye mu mudugudu umwe babahaye umuceri kandi dore bazi uyu nguyu ufite abana se abonze abana ntabwo abana ntibabuza kubashyiraho amabuye ntacyo se eee reka tuganire n'abantu
Kuki mudashyiramo metero mwa bana mwe? Njye hagati yanjye namwe nimushyiremo metero. Nimushyiremo metero hagati yanjye namwe. Nimushyiremo metero nimwegere hariya. Abaturage bo muri uyu mudugudu w'amarembo ya kabiri bifashije barateranyije murabyumva baguramo akawunga baguramo n'ibi bishyimbo kugira ngo bibe bigobotse abantu mu gihe iby'akarere bitaraza ni ukuvuga ngo iby'akarere baratanze bahereye ku masibo hariya amasibo yari yatanze amaraporo mbere murabyumva bahereye ku isibo y'ubwitange isibo ya cyenda bajya kubadahigwa bajya no ku yandi masibo ahangaha ntabwo barabageraho n'iyi sibo yo kwa Prudence ntabwo barabageraho ibi ni iby'umudugudu abantu bafite ubushobozi bagerageje kwitanga ngo bakusanye muye mubonye icyo mutetse ibindi by'akarere biraza vuba ikizabibabwira tega amatwi mwumva amaraporo uko atandukanye muzabona urutonde rwaturutse ku karere ruza rutapye n'imashini ruriho n'amanimero ya telefoni ibi ni ukugira ngo aba baturage banyu bamenye uwo bahaye n'uwo bataragerao ni icyo rwose mwe gukomeza gusakuza cyane muyobo turagira ngo wizeze aba baturage ibiyo bityo by'akarere bizaza byari bizaza byari ibyo biryo byo ku karere umva abanza wumve njyewe ukubwira njyewe ntabwo nkorera ku karere njyewe nyobora isibo ya hariya y'ubwitange abaturage banjye bose barabibonye bihe abaturage bo mu isibo yacu mubanza mutega amatwi ni ukuvuga ngo batanze mu masibo nta nubwo ari aya masibo yanyu yonyine atarabibonye no mu mudugudu wa Nyabisindu umubare munini ntabwo barabibona no mu mudugudu w'amarembo ya kabiri ntabwo barabibona bahereye ku batanze intonde bwa mbere batangira kwandika murabyumva bandika isibo ku isibo hari aho rero bataragera mwebwe nimutegereze mwihanganye urutonde rwanyu ruraza vuba ariko ibi ntabwo ari byo ibyo barimo gutanga ku rutonde rw'akarere mubyumve namwe barimo gutanga umuceri nta muceri mwabonyemo barimo gutanga akawunga barimo gutanga ibishyimbo bagatanga na yafu nziza y'igikoma mwabyumvise nuko ni ukuvuga ngo rero ibyo ni mwihangane ibi ni umudugudu wishatsemo ubushobozi kugira ngo ubugobotse abantu mu gihe nk'iki ubwo se hari icyo mwatugaya none muyobo reka tukwibarize ni wowe dusanze hano ahangaha tuhasanze abaturage urabona leta iri gusaba ko abaturage bategerana hano urabona ni mu kavuyo nawe urabibona iki kibazo wenda mwebwe kuki muri kubirebera ubu ubanza wumve njyewe urabizi wimbaza ngo kuki ndimo kubirebera kubera ko njyewe mvuye hariya aho twapimaga ibingibi narinje gutangwa ubutabazi muri iyi sibo kuko atari iyanjye ni ubutabazi umuyobozi w'iyi sibo ntawuhari yagize ikibazo barakizi barakikubwira ubu ngubu ninde uri kuyobora iyi sibo ubwo mwababaza bimeze bite dore impamvu rero umuyobozi w'isibo wanyu ninde umuyobozi w'isibo wacu yagize ikibazo ninde wamusimbuye nta muntu turabona natwe dore impamvu duhagaze gutya ni ukubera ibi bintu babizanye mu kavuyo bakaza bakabitangira hano atari nabo bigomba gutangira noneho mu kubitanga abaturage bari kudekara ngo ni bikeye na biri uriya muyobozi avuze ntabwo bo bagerageje kugira ngo babisobanurire abaturage kugira bumve ko wenda n'ibyo by'akarere bizaza bo bari kubitanga ariko ntabwo basobanuriye abaturage ko wenda hari ibindi bisigaye inyuma kuko bari kuvuga ngo ni ibya leta ariko urumva ni iby'abaturage ariko noneho abaturage bo ntabyo babasobanuriye ngo babimenye ariko ku
kuba bari kubitanga gutya ntago bivuze ko namwe muza muri aka kavuyo mwakagombye kuguma mu rugo bakajya baza babasanga mu rugo kwe dushaka kumenya impamvu muhagaze gutya mwegeranye birenze urugero impamvu no kubera yuko ahantu babitangiraga bari kubikora neza sinzi ikintu babizanye hano ubundi si hano bari no kubitangira ubusanzwe se ntago buri giye mu wamwimereye gutya ko tubona wagira ngo ntacyo yabaye ubundi ubusanzwe tuba turi mu rugo ahubwo no kubera ibi bintu by'ibiryo byaje bavuga ngo bagiye kubibaha ariko ahantu babitangira garuguririya nanjye sinzi impamvu mbonye babizana no kongera n'izi kare ruguriya bari kubitangira no twabifata babazanya hano mu kwirinda ko nubundi babonaga hari akavuyo bavuga ko bashaka ko bagenda bagera kuri buri rugo none kuki mutagumye mu rugo nico dushaka kumenya ngo bagende bagera ku muryango eh nubundi ni ukubera yuko barababonye bahita baza kuko buri abashaka kugira ngo bagire icyo bababwira wenda bavuga ati bari kuduha ibiryo bikeya kandi wenda ibiryo byinshi bihari ariko kubera umuyobozi adusobanuriye akavuga ngo hari ibindi bizaza bya leta baba ari kubyitiranya ko ari ibya leta none adusobanura ko ari iby'abaturage ko ibindi bya leta bizaza ubwo ni ukwihangana akakavuye tukakavamo buri munda kagiwe akagenda ubu mugiye gukora iki kugira ngo aba bana n'aba bantu bose tubona bakuru mu mushiremo yantera musabwa kugira ngo mwirinde iki cyorezo kubera badusobanuriye ubu uwabonye ibintu agiye kugenda ajye mu rugo nkuko byari bisanzwe abatarabibona nabo baragenda bayahagarare buri muntu metero imwe n'igice metero imwe n'igice abasigaye batarabibona ubwo niko bagiye kubigenza ubundi bigendere twebwe abantu babibonye abasigaye bari bo bafata metero metero ubundi se aba bantu bose ubusanzwe baba hano baba hano muri rutoki hano ni mu rutoki hari n'abandi mu rutoki uravuga uti ni mu rutoki ntanzu ni inzu bita mu rutoki cyangwa ni mu rutoki rusanzwe ni ahantu bita mu rutoki kuko naho hirya buriya no hirya barahari niko bubahirije banze kuzana benshi cyane buriya abenshi bari mu ngo ko tubona ari benshi cyane mu buryo budasanzwe aba baturage baje hano gute mu buhe buryo baje kuhatura kubera yuko bari bahubatse amazu yo guturamo umuntu uhageze nyine arabona bitangaje kuko ni benshi cyane mu buryo budasanzwe ntiwavuga ngo ni umudugudu mbese dusobanurire ubundi iyi ngiyi ni isibimwe umudugudu ni intuza yose irinye yose no kugera mu marembo kuko iyi yose bayita amarembo ya mbere ariko iyi ni isibimwe na ruguru hari iyindi sibo gutyo none mwebwe uretse ibi biryo wenda bazanye bababwira ko ari iby'abaturage bitanze mwebwe ntabyo mwari mwabonye mbere twebwe ntabyo twabonye none aha nibwo bagiye babona ibiryo icyo kiro barimo batanga cya gahunga n'ikiro cy'ibishyimbo nibwo bwa mbere babibonye mwari muri kubaho muti tuba dufite inzara nyinshi cyane kuko ni ukuvuga ngo abantu benshi bari batangiye ubwo no kuba batava no mu nzu ubona kabisa bababaye inzara ibishe neza neza bumvishije rero ko bagiye kubaha ibiryo niyo mpamvu bibaye nk'aho binateza n'akavuyo ariko mu buryo bo babyumvaga bumvaga ko ibyo biryo ari ibya leta batadusobanuriye wenda ngo ibiryo ntabwo ari ibya leta ahubwo n'iby'abaturage kuko wenda ibya leta ari byo basigaje kuzazana ariko ubu kuva babibasobanuriye ubu aka kavuyo bagiye kukavamo bakarangize abantu bataraho icyo kiro nibo bagiye gutonda umurongo neza kuri metero mwari muri kubaho gute wenda mbere yuko ibi byo kurya biza yewe umuntu kurya byari ikibazo hari n'uwaburaraga wenda ari n'uwaguze utwo tuntu bigitangira kugira ibibazo by'indwara biza bari batwa tumaze kubimara byose hafi ya byose ariko wareba n'icyo kiro kije n'ubundi nyine ni iminsi mike murakoze cyane nawe urakoze mushyiremo intera ya metero ashaka kugira ikintu nanjye mbibariza kuki mudashyiramo intera ya metero nicyo dushaka kumenya umuntu yagiye mu rugo ntangira utwibwira murakoze nanjye mu by'ukuri ndi umuturage utuye mu isi ikibazo cya mbere tubanza utwibwira ikibazo gihari n'ubundi mu gitondo kuva mu by'ukuri iki cyorezo cyatera bavuga ko hari ubufasha bazahereza abantu batabasha kuva mu ngo nta bufasha twari twakabona ahangaha mu gitondo mu by'ukuri baje badusobanurira batubwira ko hari inkunga akarere katanze ariko iba nkeya ntiyabasha kutugeraho ariko mu gihe bagitegereje ko iby'akarere bizagaruka bakaduhereza ko hari abagira neza b'abaturanye baturusha ubushobozi bitanze kugira ngo babone dukeya tugomba guhabwa muri utwo dukeya tugomba guhabwa bari badusobanurire ko ari ibiro bitatu mu by'ukuri njye nanabishimye penda n'ababwira nti mugende mutubwire abo bagira neza babaje kudutekerezaho mu gihe inkunga y'akarere itari yaza bagize neza turaba twakira ibyo ngibyo wenda sa kindi zaba ibyara ikindi
ariko ngiye natangajwe nuko batangiye kubitanga bamara kubitanga bakumva ko abanyamakuru bahageze kandi ngiye mugihe numva ko ari igikorwa cyiza bari gukora bakabihisha none nimba umuntu ari gukora igikorwa cy'ubutabazi cyo kugira ngo agaburire abaturage abafashe mu minsi mibi barimo abanyamakuru bahagera bakabihisha babihishiye iki ahubwo bagakwiye gukomeza icyo gikorwa abantu bakajyana babicya bakabona ko bari gutanga bicya babonye noneho kugira ngo nubwo buyobozi nabwo bubone ko abaturage bababaye nundi ufite umutima ukunda wo gutanga nawe agobake abaturage bari mu kaga ariko noneho babifashe bahisha igikorwa nk'icyo ngiye babihishe hehe none se ubu ngo kusanze bari gutanga ari byubonye none uraceka ko ari iyi mpamvu babihisha iyo mpamvu nanjye niyo nibaza ngiye ntekereza ko ari gukora ibintu bitanyuze mu mucyo kuko umuntu akora ikintu kinyuze mu mucyo aragikora buri muntu wese akakibona wenda wowe turabona uri umugabo si kimwe n'abana tubona ahangaha wowe ufara ikibazo cy'inzara ufite ikibazo cy'inzara nanjye ndagifite nkanjye mfite abana batanu n'umugore turi barindwi bampaye ikiro cy'ibishyimbo bampaye n'ikiro n'igice cy'akawunga mu by'ukuri nabyakire kuko nta kundi kuntu byagenda ni amarenza munsi nyine nk'uko nabibabwiye nakomeje mbibabwira ndavuga nti sa kindi yaba byari ikindi ariko noneho byantangaje kubera iki batakomeje icyo gikorwa bababonye bagahisha icyo gikorwa iyo byakorewe twabifatiraga ku muyobozi w'umudugudu wacu babonye muje barabihagarika babizana ahangaha hano naho murahageze nk'abanyamakuru icyo gikorwa nubwo baragihagaritse nubwo ntabwo ari igikorwa cyiza bari bari gukora kubera iki badakomeje icyo gikorwa namwe ngo mubibone ko aricyo cyabazinduye mpamya ko namwe mutazanywa no kureba ibintu bimuza no kureba ibintu byiza ko ibintu biri kugenda neza kugira ngo namwe dukore ubwo buvugizi mu buryo ati umudugudu waha n'aha wakoze igikorwa cy'ubutabazi dukeya bari bafite badusaranganyije abaturage ariko turagira ngo mubafashe mubarebere n'ubundi bushobozi bababwiye ko ibi ngibi ari iby'abaturage bitanze bya leta bizaza abaturage bitanze duturanye nabo baturusha ubushobozi inkunga y'akarere ko ikiri inyuma kw'ibyo inkunga y'akarere yazanye byabaye bikeya birarangira twebwe tutagezweho none tugaruke ahangaha dusanze muhagaze mu kavuyo bivuze ngo nta icyorezo ntacyo kibabwiye kuki dusanze muhagaze mu kavuyo mu by'ukuri umuntu ushonje inzara yimugezemo asigara ameze nk'umusazi nawe urabizi n'imizara yabo barigeze kukuryaho ndagira ngo nkubwire nubumva leta ngo abantu bubahirize gahunda za leta umuntu ashonje ntabwo yabasha kubahiriza gahunda za leta none iki cyorezo mwebwe ntacyo kibabwiye birakitubwiye kuko kibabaje isi yose kuki kibibabwira ntimusigemo ya ntera cyangwa ngo mugume mu rugo impamvu ni uko nyine ari inzara barashonje abaturage barashonje bababonye muje batekereza ko muri abantu baje kugira gute kubakorera ubuvugizi buri wese avuge nanjye ngaragare ndebe ko hari ikintu nazabona muravuga muti inzara mwari musanzwe mubayeho muti twaba dusanzwe tubaye ndiheraho ngewe nakoraga ubucuruzi buciriritse bwo mu muhanda nagendaga nkabona ibihumbi byanjye bitanu nkizigama igihumbi nkarira igihumbi saa sita bitatu bigatunga urugo rwanjye igihumbi nizigamye nkavuga nicyo nzishyuramo ahomba inzu none ubu ngubu maze ibyumweru bibiri ntabasha kuva ubwo navuze ngewe ariko hari n'abandi dukora imirimo itandukanye hano hatuye n'abamotari hano hatuye n'abakora akazi k'ubuyede baratandukanye yewe na wa wundi ukora wa murimo bita ngo ni uwo budandaza amagara nawe ntabwo wemeye ariko hari ukuntu agenda nawe ukamutunga akabaho hano se haba harimo abakora uwo murimo wari uvuze ati abantu bicuruza munyamakuru nta gasozi katagira agashara urabizi ko ahantu hose abateraniye abantu b'ingeri zose bivuze ngo na hano barimo ntabwo mbizi kuko nkubwiye ngo barahari hari uwambaza ngo se wigeze umuhaha ariko nzi ko batabura twigarukire mu by'ukuri ni umudugudu wa Nyabisindu muri make umudugudu wa Nyabisindu ntabwo wawubura cyane kujya wumva ko hari karitsiye bita mu migina iyo karitsiye bita mu migina iba mu kagari ka Nyabisindu urabizi neza nawe kujya iyo karitsiye ujya uyumva ntabwo ibuze mwa abo bantu kandi abo bantu nabo barashonje nimba yajyaga gutega ntagisohoka urabizi ko icyorezo cyaje n'uwakoraga ibyo bintu nawe yarayitinye kugira ngo atandura icyo cyorezo urumva abo bantu nabo bakoraga ako kazi nabo barashonje muri make twese nta muntu ubayeho neza uri ahangaha wenda twigarukire ku cyo twaganiragaho ahangaha cy'iki cyorezo
uravuga uti bampaye ikiro cy'akawunga hari abari gutaka makara wowe ufite uburyo bwo kuza kubiteka muri make nawe ijisho riguhereze ureba aha hantu ubwo tuhatuye ariko hameze urebye wagira ngo ni mu nkambi umuntu ni mugoroba ubugeze aha ngaha usanga buri muntu mu muryango we ntabwo nkubesha nushaka gukora n'ubushakashatsi uzigarukira nimugoroba wahabonye buri muntu ku muryango wo kureba imiryango itondekanye dore iziko rya mbere urarireba ifotori dore nayandi ni ukuvuga ngo rero ukimara kubona icyo kiro cy'ibishyimbo turi mu nsina wafata ibijangara wafata akajerekani gashaje usunikiramo gutyo ugateka ukarya mbese mu gihe abantu bazi ko hano ari i Kigali abantu bacana amakara mwebwe mujya gutasha mugacana ibishanga yabuze ibyo kurya ikiro cy'ubugari cy'amafaranga 500 ukabona umuvugo w'amakara w'16,000 bivuze ngo mwe mucana ibijangara cyangwa mukajya gutasha ijisho riguhe uri umuntu mukuru ibyo nkubwira uri kubireba nawe none dushaka kumenya muri kubigenza gute n'uwe mwanzuro mugiye gufata kugira ngo noneho mushyire intera hagati yanyu namwe mukomeze kwirinda iki cyorezo icyorezo cyo turimo turakirinda dukurikije amabwiriza ubuyobozi bwacu buduhereza ariko noneho namwe ahubwo icyo mwadufasha nk'abantu bageze anga mudukorera ubuvugizi mugende mu byo ati hari abantu bababaye kuruta abandi amafoto mwayabonye mubereke muti hari abantu bababaye kuruta abandi nyabune ni mubarwaneho nibura none aha hantu mumeze nk'abatuye mu mudugudu cyangwa se mu nkambi nk'uko wari ubivuze nta kandagira ukarabe nta n'ahantu tubona mukarabira muri mukarabira none se nawe kuri kutubaza nawe ibyo wumva wakwibaza nka kwa kuri mwarimu abaza umunyeshuri inyuguti yitwiye kandi ayizi nimba kandagira ukarabe ngiye wemeruka kuhanyura ahantu bari kuzicuruza umuntu aje kuyigura numva ngo iragura 50,000 aha ngaha nta muntu ubutuvuga n'ufite amafaranga 200,000 iyo kandagira ukarabe yayikura none uragira uti turi kwirinda mukanya uti nakandagiruka muri kwirinda yeranja mwijerekana vite yutashye ugeze mu muryango iwawe ufata ubwira umwana ati mpaka jerekani ugakaraba n'isabune nuko ngo iyo uhageze uvuye tuvashye amazi yo turanayegere ntabwo tugura amazi ahanga icyo nacyo tugishimira amazi yo murayafite amazi yo turayafite rwose isabune si umura zifite zo gukaraba isabune nyine uyibuze utira mugenzi wawe yaba atayifite ukihangana baza mudukore ubwo buvugizi na izo sabune zitugereho ngo ndabanye ko mudadu dore bavuze ngo baduhaye ibyo kurya uzahereza umuntu ibyo kurya n'umuha gasabune byo turagira ngo wibutse abantu aha hantu ni hehe ni muyihe sibone muwe mudugudu aha hantu aha ni akarere ka Gasabo umurenge wa Remera akagari ka Nyabisindu umudugudu w'amarembo wa mbere isibo yo ntabwo nzi nange izina ryayo kuko baherutse badukoresha inama baratubwira ngo nidutange amafaranga buri muntu wese ayikoramo mu bushobozi afite nge natanze 500 duteranya amafaranga batubwira ko bazashinga icyapa cy'isibo isibo bakayita izina kugeza ubu nta cyapa cy'isibo dufite nta n'izina ry'isibo nzi ubu mwituriye hano mu rutoki umuntu wamubwira ngo ngwino nugera mu marembo ya mbere mu isantere ugere ku mashuri ya Bomberisha ubaze aho bita mu rutoki aha muhita mu rutoki ni mu rutoki urakoze cyane nuko nguko kabisa turagushimiye